Bro, wiriwe. Wiriwe, wiriwe iki? Siko ndi kukubaza ko wiriwe nk'umuntu utari muri kumwe, wiriwe neza? Niriwe neza. Ah, neza cyane pe, hano ni amahoro. Ubu se ntunyagiwe? Urabona hari icyo mbaye? None ko utashye kare kandi ko Eh, nzi ko ugitaha kare eh, ku minsi eh, yo mu weekend. Ni eh, ukuri pe, nzi yuko utaha ku minsi yo mu weekend gusa Muba hakiri mucunga kare. abantu bataha kare n'abataha bwije. Ariko urabizi iyo uje kare hari ukuntu ujya unaza mu tuntu. Uzanye nka Niyo mpamvu rero mwari mwibereye mu byanyu ntazi. Bro, wumvishe iki? Ngo numvishe iki? Uratinyuka amaze ngo numvishe iki? Asuzuguro kabo. Ese ubundi uwo munyamakosa ko atari usohotse? Mayira, Mayira, Karame. Sohoka ngwino hano. Bro, ndarwaye. Sohoka ngwino hano. Ntabwo meze neza, ndaryamye. Sohoka ndagushaka hano. Gira vuba. Gira vuba ndagushaka hano. Eh, urasohokana n'amashuka se? Ntabwo meze neza. Ufite iki kibazo se ko hariya uko wumvaga wataratse n'urusaku rwinshi ko wari umeze neza? Waba uzi ko nta muntu urumva? Ubu nagukubita bikakurenga. Eh? Ubu nagukubita bikakurenga. Muzi ko nta muntu uba ubumva? Va imbere genda. Urakunagenda mbese. Ubwo urimo uriruka nk'urwaye. Ufite imbeho. Mayira, ihangane filime. Si ko undeba gutyo, nanjye dufitanye ikibazo. Ngo nanjye dufitanye ikibazo. Turagifitanye nyine. Ariko kuki mukunda ko kwihererana ibintu mukabivuga mwenyine, nta muntu mukuru mubwiye, nta muntu mukuru mweretse? Ubwo ibyo bintu nibyo? Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo rwose. Mugomba kuzamwitwara neza, mugatanga urugero hano muri uru rugo ndetse n'ahantu. Ubu neza neza ugiye kuzajya utuvanamo umutima mu gihe tuzi ko twakoze dusenge turapfukama. Akamaro. Ubu kuko wabikoze hari umuntu mukuru n'umubwiye, cyangwa ni mwebwe ubwanyu mwiherereye murabitekereza ngo mwumva ngo mwabikoze, mwabitekereje gusa nta kintu mwabikozeho. Ni ukuri ntimugatekereze ibintu bimeze gutyo ngo mubyihererane gutyo. Si byo, ubu kuko ni njye mutinya cyangwa ni amakosa yanyu muba mwakoze ariyo mutinya. Erega muvandimwe, ntabwo ibintu byose ari ngombwa ngo umubyeyi abimenye. Ntabwo ari ngombwa ngo papa, ngo mama, ibintu byose ngo kabaye, ngo byacitse. Oya. Buriya nk'abavandimwe tuba dufite kwicara muri ibintu bikarangira, kandi ampuresi n'ibintu ntabikemuye. Wimbabarira utuze ushyire umutima hamwe. Ese wibwiraga ko wowe nawe atuje, nawe arahangayitse? Ikosa kandi guhemuka ntabwo ari ikintu. Nk'ababyeyi bacu babyumvise ngo ugiye kubabwira uri mukuru, ese waba wakoze iki? Simba nshaka ubwo buntu bw'ubucakura, bwo kwiba, bwo kubeshya, bw'ububanga bw'amakosa. Bro, I beg. Ubwo ari mu nzira turyame, kandi si na ngombwa kuza kumviriza ku cyumba cyacu ngo wumve ibyo turi kuvuga. Ubundi se murimo muranyigisha uko ngenda mu nzu y'iwacu? Ubutaha mujye mufunga. Mu gihe udashoboye kuza ngo tubaze ku neza, ntukaze kuza kutwokoma nabi. Dukeneye umuvandimwe twicara hamwe tukaganira. Ntabwo dukeneye umuvandimwe uturya umutima. Ntabwo ari njye mutinya. Muhahamuka ku bw'amakosa yanyu. Erega tuba dukeneye kukubwira dutuje, apana ihungabana, tukubone tuguhobere, twumve tugeze aho dutekanye, apana tukubone tuguhunge kubw'ikosa. Ese ubwo waba uri kuturwanya iki nk'umuvandimwe? Oya. Njye nyizera nabigiyemo kandi byakemutse. Kuko ntabwo muzi papa ibintu ahora ababwira rwose. Ubwire umushumba umunsi inka nazisohore. Mayira niwe nanzuye ko ejo ariwe uzaziragira kugeza igihe ngiye mutegekeye guhagarara. Noneho natabikora, ubwo niho tuzabireba noneho. Mayira ku gasozi ari kuragira, ugiye guhagarika umushumba iminsi ingahe bro? Ibyo bintu ndumva bisa nabi pe. Igihano njye ntabwo nkeka ko akwiye igihano, buriya iyo umuntu mu mutima we harimo ikosa ndetse hakaba harimo impungenge ndetse n'ubwoba bw'ibyo yakoze bibi, nta gihano kirenze icyo. Igihano kirenze cy'uko agenda yunamye atabasha kukureba mu maso. Icyaha ni kibi bro, buriya aracyafite umutima kandi kizima ni uko yatuye ko agomba gusaba imbabazi. Aha. Ngo birabishye, hari igihano kiryoha se? Nawe yumve uburyo akosereza uwo mudamu, ukuntu nawe yari abihiwe. Agomba kuziragira kugeza igihe nzavugira ko ahagarara, umushumba agakomeza. Gerageza tuze muvanze. Ariko ntuza iki? Dukeneye kukubona turwanira dutuje, tubashe kukubwira ibibazo twagize dutekanye. Imigeri yawe n'inshyi zawe ni ukuri pe, bikomeje kudutera ubwoba. Turakwinginze duha agahengema twiyumvemo umuvandimwe. Iteka ni ukukureba mu maso ari uko twasekanye gusa. Ese ubwo bibaye ari wowe wakwishima? Menya ko iyo ubabaje mugenzi wawe n'Imana biba bibabaje. Rero mujye mwitwara neza, kuko ibyiza ukoreye mugenzi wawe n'Imana ibiguheramo umugisha. Bro, gerageza wibuke ko ari mushiki wawe kandi nta kosa rica muri iriya kosa. Bro, ntabwo igisubizo ari icyo. Igisubizo ni ugushyira hamwe tukumva ko Aha noneho dukurikije umugozi umwe. Ese uramutera ubwoba bigende bite? Nanjye nzakuzane nugira ikibazo mbibwire papa na mama. Komeza uvuge ayo Ntabwo magambo yose, abavandimwe ari rero mushobora gufatanya abavandimwe ni njye uguhuza. kwiryamira. Okay, arabikora nko kukubaha ariko ntabwo abikora nk'igihano. Aho kinga icyo Aramutse cyumba. abikoze nk'igihano, bwajya gucya bitewe n'amakosa yawe nawe wagiye mu kindi gihano.